ngo si uwawe ngo ahubwo uwawe n'uyu Nukuri. akakubwira ko akakwereka n'impamvu atari uwawe kandi dayimoni yabisigiriza ukumva nibyo Nibyo. yewe rero mvuga kuri aba bahanuzi mvuga ibintu nzi nanahuye nabyo yewe mu myaka 11 nategereje uyu mugabo nahuye n'abahanuzi batatu umwe n'Imana yego nahuye n'abahanuzi batumwe n'abantu hari abasore najyaga nanga bakinjirira mu muhanuzi ati ndagukubita amafaranga uziko hari abahanuzi baba komisiyoneri uziko hari abahanuzi bigize abaranga akaza ati Imana imbwiye ko umusore wawe uriya musore ari uwawe akabihanura kandi pe atari uwawe uziko ajya bazaga kumbwira bati umugabo si uwawe n'ikimenyimenye ikimenyetso Imana iduhaye ntazagaruka mu Rwanda ahubwo dore umugabo Imana iguhaye izina rye niri azazi isaha imeye azazambaye gutyo kumbi ni ibintu baganiriye ariko uko jye nafite umwuka w'Imana dispose kudafite umwuka w'Imana basi koresha umwuka w'ubwenge ni ibintu bibiri dafite umwuka w'Imana koresha umwuka w'ubwenge gyebwe byose nari mbifite nareba nkabona ni ibintu bashushanije ni ibintu baplaninze kugira ngo mve kwizima gyewe ubwange ntategereje ko ni Imana ivuga mukunda urukundo rw'abantu bazabana uyu je washushanije nirundimo ni gute umuhanuza guprovoka mu rukundo ukagenda mu kigare ngo kube unahise ko ari ko Imana ivuze ugashaka umuntu udakunda ngo niko Imana ivuze suku iteye ntabwo Imana itsindira iki kintu bacyumva ntabwo Imana igitsindira ntifata ku ngufu ntikuzingira umuntu udakunda ntikuboka ngo urabona ngo ntakundi nabigenza ngo niko Imana ivuze ngirivuze kabiri ngo ntago nasuzugura Imana ngo ntakundi ngo buri Imana ngo izantera mu rukundo oya Imana ntikore ityo ntabwo ikore ityo ntigwa ibintu udakunda oya arubyiruko bwo babyumviyeho na bamwe bakora mu ngo zanyu umuntu akagushinguza mu bana bawe warapfakaye ufite abana bakeneye care kubera ko se yasize imitungo ya danje hirya aho hagaturuka umuntu ukeneye kwihekenya akinjirira mu bahanuzi ngo Imana ni kwivuze ngo yanga amahirwe ya kabiri ngo guhaye amahirwe ya kabiri ngo Imana iguhaye umuntu ugufasha kurera abo bana bajye abantu bavuge bati Imana izanye undi mwana wo kurerwa ikoherereje umuntu wo kurerwa uje kurya ibyo ataruhiye Oya rwose urukundo ntabwo Imana itsindira mu magambo make ntabwo Imana igitsindira umuntu ibintu adashaka tugiye kujya tubashaka rero tubahe n'ibutanga duhamagare kabera badufashe abafashe nabari ibintu batazashobora nabari ibintu batashobora muha duhari ubwo iyo ufashe kuvuga ubu nta kabera sazaza guhe aguhurukundo kabera zaza batanye kabera zadufasha kugira guhana izo nzerere z'abahanuzi izi nzerere z'abahanuzi zimeze nk'izananiye leta zimeze nk'izananiye leta kuko leta ntiyanabivamo ntiyanabivamo kuko nyabarongo yicuyizaniye cyane kandi nazo zizikata zizaho zitabonwa kandi se aba bahanuzi nyine bameze nk'abarozi intategeko ry'u Rwanda ntirirashyira igihano cy'abarozi aba bahanuzi ni abarozi nta tegeko ribahana rihari keretse iry'Imana n'izabahana kuko aba ari umurozi umuntu aba ari umurozi umuntu uje gusenya urugo umuntu uje guhuza ibintu bitari byo umuntu uje kwica umutima urubozo kugeza igihe umuntu azavira mu isababaye uyu muntu aba ari umurozi aba ari umurozi ntabwo rero kabera yabivamo Imana ibahe umugisha Imana ibahe umugisha nawe duhana umugisha ariko nena umeze nk'umuntu wo kudusezera wagira ngo warambiye kamera yacu hari igihe uvuga ikintu ukumva ni ijambo ry'umwaka yego yewe iyo tugeze no ku bantu b'abahanuzi kubera n'ibikomere byabo nkibona n'agasuzuguro barimo basuzugura abantu biyubashye ninda bafite
ninda bafite yo kurya ibintu bataruhiye ugasanga abahanuzi b'ukuri bafite ikigeragezo cy'ubukene kubera ubupfura no kwiyubaha no gutwara iby'Imana neza ukabona izindi discipline z'abahanuzi zicaye mu bintu zitakoreye nizikeneye no gukora usazisanga Marioti zirya yo zatubuye uzabasanga muri Semba bari kuzindukira kuri kofi nta kazi bagira niho bakorera inama ubundi barangiza bakajijisha bakajya ku misozi yo bashaka kukurya sawa sawa baguhamagara baguhamagara gutya babyita ngo cye murebana ngo turi ku musozi ngo ahangaha Imana naratubwiriye ngo zani turo igira ibintu hirika igira ibyitembagaza warizana Imana ivuze kurigaye ongeraho 500 ni kugira ngo iki kintu ariko nkaba nagira inama n'aba bahanuzi kugira ngo barame bakizwe bajye gukora gushaka icyo bakora bishaka gutungwa n'imitsi y'abandi bibiri ivuga ngo iki Yesaya niko yavuze ndumva rigice cy'ambere murongo wa 10 ngo muvuge ko abakiranutse bazagubwa neza kuko bazatungwa n'imirimo y'amaboko yabo abantu nibagerageze kwibeshaho kwibeshaho kurya ifi wirobeye inyarwanda yaravuze ngo urya ifi wirobeye hanyuma ninjiye muri bibiliya nkazana umugabo umwe witwa Pawulo niwe watangije ibi bintu byo kuboha amahema akajya akora iyo business akagira n'imiso kujya mu ivuga butumwa biragaragara ko yigeze kubazwa ikibazo kuko ntabwo yanditse amagambo atabajijwe aravuga ngo yewe nanze kubera abantu ibigusha niga kuboha amahema kugira ngo njye mu murimo w'Imana ntawe mbere ikigusha nimba abantu badashaka ko Imana batunga bakoze agashaka ko Imana imutunga yavuze imuntu natabimbwa zabigisamba uyu muntu natabimbwa zabigisamba uyu muntu ashaka ko Imana imutunga yavuze ntashaka ko Imana imutunga yakoze ibintu ni bibiri nimubona atabaye imbwa azaba igisambo kuko ni emusise byibuze nabe emusi tumenye ko ariko kazi ke kuko abantu babaye emusi havuga ati ibi bintu narabyize mfata igihe njya kwiga ikinyarwanda mfata igihe mbigira umushinga mbigira akazi ne musinga ibintu byose uyu muntu akanakaza none nimutare emusi ukaba ushaka gutungwa na gutungwa ngo nivuga butumwa gusa udakora ngo hari n'abavuga ngo Imana babuje gukora ariko gese njye mbyemera ari ibintu najya nemera umuhakanyi rero yari ibintu ntabwo twemera ibintu byose ye ntabwo nemera ibintu byose ntabwo giye wambwira ngo Imana akubujije gukora ngo mbyemere gute se bibiri ivuga ngo udakora ntakarye rese kukiriri muri bibiri rese n'udakora uzatungwa n'iki nabakoze Nese ubwumva utari igisambo. Nyine nutabe igisambo uzabemuka. Reka nizere ko umeze neza kandi mushima nyagasani utameze neza ihangane kubw'ubuzima kubw'umubiri ndetse n'izindi mpamvu nyinshi zitera kutamira neza turi hano ku isi. Ihangane mama Lionel nawe ibyo byose abinyuzemo. Ubu kandi aracyari umugenzi. Aracyari umugenzi rero mu nzira umuntu ahoramo n'ibintu byinshi cyane. Nawe dukurikiye ujye umenya kuri umugenzi. Ya bikanyira abagenzi. Nyina abapasaje. Eh? Ngora mama umve zina netwe buryo munaseka mama Margarita babwiye aho ryaturutse ibyo bitwenge mwisekesha mwahita munaceceka. Eh? Nagira ngo se napfuye kuba nyina abagenzi. Eh. Ariko. Yaturutse he buranyira abagenzi. Narinjye vuga ngo uzahamagare mama ube mubaze nibuka ko yabimbwije. Yego ahubwo. Ni mfura kuko ndabaza kuko nabajije impamvu nge barenyise. Ariko kubaza impamvu barenyise suko nari ndirwanishe. Ntabwo ari uko nari mbyanze kuko giye yona nabatijwe ndi mukuru n'igi umubatizo kwa padiri ndi mukuru arise n'igi naryihitiyemo ariko nyirabagenzi. Ni oyata n'ubwo ari ryababyeyi si data na mama barenyise. Ni mfura ya mama yarenyise.
kuko bari abantu bari ababyeyi barakaze bavuga ko amazina y'umuhererezi ngo ariyo yita imfura yego imfura niyo yita umuhererezi buriya nubwo imfura ariyo yita umuhererezi hariho nakandi kantu kaga password akatari keza yewe namaze umwaka urenga munda ya mama nige bucurabwe muri uwo mwaka urenga nabarozi ngo bari bampejejemo ngo bamuhwanye ngo mfane nawe mama yagiriwe nawe ishari nawe bamugenzeho kandi adasengera mu barokore hanyuma ngo nta mupfumu atagezemo keretse watazi mupfumu wanyuma muhina ngo aramubwira atumva mariga genda mu bazungu ubwo ni mu maternete uba ari huzagwa kuko ikiza cyo kubagwamo bo bazagusatura bagutandukanye n'uwo mwana uri munda ariko nugwa muri twe muzajyana kandi si byiza ngo ajya mu bazungu mu bitaro bya Butare genda akazi navukiye ku maternete ntabwo navukiye ku nsina njye mwana abyare ku maternete mu bana abyaye ngeze ku maternete navutse umwaka urenga w'amezi menshi mvukana kiro n'amagarama ngo amakuvezi yari ataraza ngo ibyo bitaro nibyo ngo barimo banabyubaka bitarasoza bahita ngo banshyira mu mapamba basigaza utuzuru amaso bamubwira ko ari two abantu ayo mapamba ari y'abantu bazajya bandeberamo baje kureba uruhinja ngo n'umuganga umwe aravuga ngo yo ngo aka kana kari kuzaba keza we urumva nta mahirwe yo kubaho hanyuma ngeze mu rugo igihe ntangiye kugaragaza ko nzabaho burya ari umuntu agaragaza ko atagipfuye igihe ntangire kugaragaza ko nagipfuye nararaga ndira muri uko kurira papa ari umufundi w'umwenjeniyeri ngo yakeneye kuruhuka ngo ajye mu kazi ngo ahita amubwira ngo mfane urusaku nsohokera mu cyumba nigiye wabaye divorce ya papa na mama ahita asohoka ubwo mu cyumba ntihagisubiramo igihe cyo kwita izina kigeze papa ati ryaba ari napfuye ubusa ariko kubera impamvu nyine ze baramubwira ati ariko n'ubundi mwarimu ukoze amakosa umuhererezi yitwa n'imfura mubwire imfura izimwita izina anyita amazina abiri rimwe si n'ubwa mbere ngiye kurivuga si ubundi vuga cyandireke kandireke ashyiramo nyirabagenzi ashyiramo n'indi rihe oya nareretse nyirabagenzi baba ari ryo banzura ko ari ryo bazahitamo umwana baramuhungu baramubaza atese kuki umwise nyirabagenzi ati ni ukubera uburyo yagendesheje mama yaramugendesheje pe abatagiye niyo mpamvu mwise nyirabagenzi ariko musaza wanjye ntiyamenya ko ari mahanura ubu nibwo ndi nyirabagenzi sasa nafashe igihe cyo gusengera izina ryanjye ndarifata ndikorera deliverance nandika nyirabagenzi njya mu gusenga navuga nti mana izina barinyise kubera ingorane z'uko nta buzima ingorane z'uko nagendesheje mama ndikoreye deliverance nihinduye nyirabagenzi mva mu gihugu njya mu kindi mva mu mugisha njya mu wundi nigize nyirabagenzi ubundi bwo ndi nyirabagenzi ndagenda pe se simaze kugera mu bihugu byinshi nubwo mu mpera z'uku kwezi ndaba ndi mu kindi gihugu mu ivugabutumwa nzababwira rero nitwa nyirabagenzi ndarikunda pe ndarikunda kuko ndi nyirabagenzi ngaye nguko rarigiye muri vuga mu gaseka nkavuga ntekeretse mama jesha akumva uburyo muri guseka izina naho ryaturutse Imana ishimwe rero banyira abagenzi ndabazi barahari banyira abagenzi mu mwagize amahirwe mu ryita kwa mutarahangayikishije ababyeyi Imana bahumugisha yego guduhane nanyi nzabaza igisobanuro cyane iyo nsaba uzabaza mujye mubaza mujye mubaza ntimukagendera mu bigare by'ababyeyi ngo hari gihe baba barabitiriye abantu babagiriye neza akabitirira abantu bayoboye za diocese bakabitirira abapadiri babasezeranije bakabitirira ikibuye basenga ikigirwamana cyabo basenga mujye mubaza
Barikwise bagamije kibisagiza bagusobanurira. Eh yanabivuga no mubyeyi uzu ubwenge. Eh yabivuga. Yagenze Imana nawe yarakurinze yarakurokoye. Yarandokoye mutazambona muri ibi biro sibyo navukanye. Imana yarandokoye. Ariko burya yarinze umugambi ufite kuri iki. Kuko ntiyanicuza. Ndi mu bantu Imana itakwicuza. Icyatumye ingeza kuko sinayipfiriye ubusa. Ntabwo Uwiteka yakwicuza pe, arabizi nawe. Nibereye igipfapfa. Ntabwo nayibereye ikiwerewere. Ntabwo nigeze nyipfira ubusa nk'uruhu rw'imbwa. Uruhu rw'imbwa rupfa ubusa ryamuriya. Nta kintu gishobora kuva mu ruhu rw'imbwa. Nangwa mawarokoramo. Buriya. Rero Imana sinigeze nyipfira ubusa. Rwose ku myaka yanjye mfite. Nibwira ko iyi ndebye nayo iseka. Hari ukuntu mbona yishimye pe. Ndabibona mu mwuka ko nayikoreye ibintu binezeza. Kandi aha harimo isomo. Aha harimo isomo mw'abantu mwe munkurikiye, mujye mukora ibintu bituma Imana inezerwa. Cyane. Kugira ngo ibanezeze namwe munezeze n'imiryango yanyu n'abakomo n'abari impande. Nibyo. Imana itunezeze. Amina cyane. Ariko turayibanza menye. Kwibanza kwinezeza niyo yatubanje. Imana ni imfura. Ni imfura n'umubyeyi. Niyo yabanje kutunezeza cyane. Ubundi tuyifitiye ideni, ibintu yadukoreye byo kuduha umunezero nitwe tuyifitiye ideni. Niyo yabanje kudukunda. Dusabwa rero iri deni kuryishyura. Nubwo utabona icyo uyishyura, byibuze ukavuga uti Imana, uyu munsi ndumva nagerageje gukora ibikunezeza. Ndumva uyu muntu nagaburiye, ndumva izi mbuto neze, ndumva uyu muntu nambitse, ndumva uyu murimo natabaye. Byibuze nubwo ntabona icyo nkwitura, ariko byibuze mujye mugerageza. Ntazicuza icyatumye abarema. Hari umunsi yigeze kwicuza icyatumye arema umuntu. Ahita apanga gahunda yo kumurimbura. Ngo Uwiteka yicuza icyo yabaremeye. I Sodoma abonye ibintu badukanye by'ubutinganyi, abonye ibintu badukanye by'ibyaha by'ubusambanyi bukabije by'ubugome, cyangwa irababara. Sinzi nimba yararize, ariko ntabwo igirira, ahubwo igira umujinya. Bibiliya ntivuga ngo hari igihe igira gutyo yajya kudusukaho ngo Yesu akongera agatega ibiganza ati reka nawe akizwe. Ngo igahita ngo ugira gutyo igacira mu gacuma k'umujinya. Uziko ufite agacuma k'umujinya? Uzi ko umunsi kuzuye dufite ingorane, umunsi kuzuye ikaburaho iciro izaho dusokaho. Abantu bagiye babimenya izaho basokaho. Ngiye guhanura ariko nsanze utari umuhanuzi. Oya, uri umuhanuzi. Oya, ndategetse ahubwo. Uzaguma utyo rwose, ntuzapfira Imana ubusa. Yego, imyaka usigaje yose uzabe imyaka yo kunezeza Imana. Ni ukuri pe. Mujye munsengera abantu bankurikiye. Nawe ujye usengera. Mfite n'abantu bari kunsengera. Ejo bundi hari abantu baherutse kumbwira bati turi kugusengera ngo Imana ikuturindire. Imana ikomeze ikushyiremo amagambo adufasha. Ku myaka mfite Imana imfate, sinzasoze nabi. Hari n'igihe ureba ukavuga uti si ubu, yamba mbona n'umuntu ugeza mu myaka nk'iyo mfite akagwa. Mba mbona yateye mu mibare nabi. Ariko se banamuga ni imyaka 45, 50 ngo uraguye ibintu bikugushije utabanye iyo myaka n'iki. Ari abantu ntiyaninyatse. Ariko Satani ni mubi. Niriba ari inyatsa, abantu bazi ko inyatsa ari kwaka amafaranga. Ni inyatsa ije kukwaka ubugingo. Ni inyatsa ije kukwaka amahoro yo mu zabukuru. Si kubona ubuse, reka tuvugishe ukuri. Ari n'ahantu ugera ukabona urenze uruhombero. Ubuse nk'ubu nagwa ngakora iki? Kihe cyaha? Hari igihe ureba icyaha wakora uguye. Ubuse ni iki? Tubonye ntabwo ujya ubona ubwo n'abakuruta si bashyira amashusho yabo hanze ngo bajye. Biriya ni ubukunguzi. Bariya baba bari mu baba bari mu kazi, ari intumwa za Satani ahari. Biriya Yesu we, Imana izandinde ku gusoza nabi. Oya, ariko hari igihe ugeramo ukavuga si ubundagwa nkora ikihe cyaha, nibe nsambane. Yesu we, reka nkubwire
ntabwo ndi umukiranutsi sindi ntungane ariko ngerageza gukora ibyiza se nshaka icyaha nakora ngo ese ni iki ase nize kurwana se nahagarara ku muhanda nkajya mbamagura abantu se nicyo nakora se naba mbajije se iki oya reka mbabwire abantu ni munakizwe muze twirange dukizwe tunezeze imana umuntu dukurikirana hano rwose ntanze igitekerezo muze twibera abana beze imbere y'Imana ku buryo Imana nibureba ikavuga iti mbonye ngiye kurimbuza isi umwuzure none mbonye umugabo witwa Noa ari we muntu kinkunze ntabwo ndi bumwice ndifuza ko umuntu dukurikirana yagera aho hantu Imana imureba kabona nta kintu yakora itamumenyesheje tukutuma abana beze sibyo kuryo na satana avuga ati barabo barancitse barancitse kabisa ese tubiho tumenye ko ubuzima atari ubwacu eh nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima eh ariko njye ntekereza uziko umuntu wese abayeho azikazapfa isi yaba paradiso ariko uzarebe y'abantu bari ahantu umuntu yapfuye ubona nyine bose bagerageje kuba marayika abantu bose bagize ubwoba ariko ni cyumweru kimwe umuntu umenye amatwi umuntu umenye amapfa ese ntawabonaga muri covid mihigo bahigaga bati mana nitugire mana tukava muri guma mu rugo yawe tuzaba abana beza tuzagira gutya abantu umuntu aragoye kandi satani uri hepfo hano kuzimu nawe ntiyoroshye afite ukuntu acanga abantu akaguhuma amaso akaguha inyigisho zigufasha nka zirya yahaye Adamu na Eva buriya yabasomeye cyanditswe siko satani azi cyanditswe yagose arabasomeye cyanditswe arabwiye ati buriya rero mwebwe nuko nta makuru mufite impamvu bababujije kurya kuri iki giti ni ukugira ngo mutazamenye ikizi cyari cyo nyine barabahuritse muri ibigoryi nta bwenge mufite ni ukugira ngo mutamenye ikizi mutamenye amakuru kuko hari n'igihe n'umuntu satana amushukishe cyakavuga ati ariko bite byawe ubundi ku myaka yawe ubwiza ufite taye nziza wasambanye ukareba ko utakuramo inzu satana agira amasomo ariko nshakekesheje amasomo ya satani ku bantu badukurikiye mu izina rya Yesu Kristo nihangane ntidupfire Imana ubusa dukorere Imana tube inkora mutima zayo ku buryo nijya kurimbura Sodoma ibonamo ba Aburahamu ibonamo ba Loti ibonamo abantu bazima nturimburanwe n'abanyabyaha ugere mu rwego Imana ikwifashisha igiye gukora ikintu mukaroti niba ashoje nabi mukaroti burerega nawe nawe ugiye mu mubiri haraho wagera ukamwumva nubwo nta mushyigikira ubona umuntu w'umudamu abadamu dukunda ibiryo buriya ararebye abona firigo asize irimo inyama abona ibintu asize byari kuzatunga abana agira n'amatsiko atariko se koko buriya harahiye buriya kaka burako buriya umugabo ntarimo nshushanya buriya harahiye akebutse ngo arebe umuriro pozisiyo agomba muri ahita ahinduka inkingi y'umunyu nawe buriya yaratwigishije kuko hari igihe umuntu akugura kumwe kuba kuri mu gakiza ijosi riri mu buraya akaba mu gakiza ijosi n'ibitekerezo biri mu bujura riri mu busambanyi riri mu ijipo kuko kandi ashyizemo k'ijipo nawe ni koroshye kutavuze ipantaro hanyuma ukabona umuntu ari muri korari kugura kuri muri korari n'igihimba niho byerekeza ariko uyu muntu yatambuka ati akagakiza hari umugabo umwe nigeze kumva bavuga ngo yabonye umugore mwiza utambutse atakagatinde kagakiza atakakavuna amahita kagakiza katubuza kwisambanira kakatsindwa agasanika aragatuka agakiza runda hariya urumva akarimo ariko umutima wibereye hariya mukaroti buriya yabigisha yabigisha rwose abantu mujya mu gakiza mujye mukebuka mujyemo wese ukizwe saa sita na nijoro mukizwe ukizwe uri muri vacances nujya no ku kigo cy'ishuri ukizwe sibyo ukizwe ukennye nunakira ukizwe rira ni ryo somo nigiye muri kuri mukaroti ni yuko bega ujye uraranganya amaso no muri karitsiye n'ubu umuntu wapfuye wumve na radio umenye yuko none cyangwa mukanya cyangwa ejo ariko aka kantu nako tugatekerezaho ni gute umuntu aziko
hariho inzira ebyiri umuriro n'ubugingo kurimbuka n'ubwami bw'ijuru abizi neza kabiri umuntu akaba atazi itariki azapfira utazi n'uburyo bwo gupfa umuntu ntakizwa akavuga ati nzihanejo reka mbanze ngire gutya reka mbanze ngire gutya nzihanejo ukibaze si umuntu akunze kuzarimbuka ziko nta muntu ubikunze n'ukuri nta muntu ukunze kuzajya mu muriro ese nimba udakunze umuriro ntukorere ijuru bakaba baragucanze ngo hari uburyo bwa purigatori kandi tukaba tuzi ko nta buriho inzira arebyiri kurimbuka n'ubugingo ahantu satani nawe afite ukuntu yashyizemo akantu k'agakode kabuza abantu kujya mu ijuru ni ukuri umuntu udukurikira mujye muhora amenyezwa niyo mpamvu ijambo riva ngo muhore mukenyeye amatabaza yanyu yake imunsi urupfu rwagutungura kicuza icyatumye udakorera Imana rwadutungura ruranatungura nukuri ruranatungura abantu benshi bapfa kubera ukuntu nyine umuntu ababizi kugira ngo ubikorere hari nk'umuntu bakubwira ngo yatashye ngo yapfuye ugakurura ugatekereza ko yapfuye ukumbona no kubishyikira hanje nari nzi ko papa atazapfa kubera ukuntu yari akazi kubera n'uburyo yabivugagamo kankubwira imfebyi ebyiri zimaze kuntungura batangaza ngo Bravane yapfuye wowe ntabwo wamenya ko wa muhanzi menya wowe utamenye eh harya azize yararwaye yararwaye bavuze ngo yapfuye reka naravuga ati reka neza byabiwa by'abantu ni zimwe zanyu mujya mubika kugira ngo mubone views ajyana niko nyine watekereje nari ntangiye neza ariko rero iyo views ushyizemo zirabyeshe oya turabazi ndo zikamera mu dutereke imbere yego turabazi turabazi kubarusha mwe mwaziteye undi ni Théogène Jean de Pasteur nanyumvise saa kumi n'imwe navatira kareka reka ndanaryama nshaka nabyemeye nka saa tanu wabyemejwe n'iki ijwi ry'umugore we eye urumva abantu babige nicyo niyo mpamvu rero abantu bakwiye guhora bakijijwe inzira yo kuva ku isi aho kwigisha iki inzira yo kuva ku isi inyigisha ibyo mvuze wo gukizwa guhora nkijijwe ikindi inyigisha gusiga amateka imusozi amateka nk'ayo Obadiya yasize kugeza ubwo yandikwa muri Bibiliya Obadiya yakoreye Imana abizi ko azapfa akajya ahisha abahanuzi mu buvumo abona ntibakwirwamo bose icyarimwe hamwe akajya akiramo 50 50 urugo rwe rukenye rufite inzara nk'iri ku iki gihe akajya ajya muri botike kwikopesha aho kugira ngo abijyane mu bana be akabishyira abahanuzi Obadiya igihe kijya kigiye kiragiye kiza kugera arapfa apfa ataratangaje ko afite amadeni kumushyingura abanyamadeni bose bagira batyo hashize igihe abanyamadeni batera umugore bati umugogabo wawe yaradufitiye ideni biragaragara ko nta n'ubwishyu ufite twe turatwara abana bawe bihwaniremo ngiye kujyanwa bunyago umugore arangije aravuga ati ndabyemeye mu mpiminsi aba bantu bamuhaye iminsi n'ukuri bari babizi neza ko ntayo ari bubone nawe yarabizi neza ko ntayo yabona cyane ahita abona izindi nzira ijya kuri representant w'abahanuzi Elisa ahubwo ati Elisa kabaye mwishyuza yaje ameze nabi yaje ashaka abana banjye wibuke ko umugabo wanjye mwagendanaga mwivuga buto wibuke ko atigeze anaduhahira yakoze umurimo w'Imana none kumwishyuza agiye kuntwara abana Elisa nkora iki dukenera abahanuzi ba Elisa Elisa namubwira ati mbwira tuza uvuge witonze ijambo kurindi ubanze ushyise umutima munda ibyo bintu byose uvuze haba hari akantu ufite mu rugo
mugore ntiyavuga ati mfite fondo tenara velo nkiza abandi bagendana mugore ntiyavuga ati mfite lisanse mugore ntiyavuga ati nteye neza ntiyavuga ati arwa ati usibye utuvuta kuzuye nka gakoroboye mfite mu rugo nta kindi kintu mfite Elisa ati utwo tuvuta ufite utiri usubira mu rugo tujya mu baturanyi uhere kuri aba bishyuza utiri ibintu byo gusukama amavuta ariko ntutire biki ndashaka kukubwira icyo urupfu runyigisha nkuru nase aragenda atira ibintu mu baturanyi aragenda arunda mu nzara suku tuvuta twanga gushira igihe abajije umwana we w'umuhungu ati nta kintu gisigaye aramubwira ati ntacyo uyu mudamu Imana imuha umugisha cyaduha abadamu bakoze ibimana nk'uyu ntiyahubuka asubira kumuhanuza bya bintu uko byaciyemo size ibintu byose byuzuye amavuta nkora iki ko network ari wowe uzifite burya nubona umuhanuzi afite network zawe ntakagucike ibi mbivugiye iki hari abantu bajya baza kuri jyewe genda umuhanuzi kaza umuntu akaza ati mama Lione ati nsengera ati hari umuhanuzi wampanuriye gutya komeza ujye kuri uwo niwe ufite network zawe va kuri mama Lione mama Lione nsengera mu rwose umuhanuzi aramanuriye ko mbyara umwana w'umuhungu none naramubyaye none umwana ararembye dore ngo umuhanuzi ufite network zawe nimba ufite nituro muhe ntagucike mubibemo ntagucike umuntu uje mubibamo ni ufite network y'ibyawe akomeza uyu mugore arangije ati Elisa n'ufite network zibi bintu afitiye rekwa ryanjye kanjye kumubaza aramubwira ati ibyo wambwiye byakunze okay byakunze noneho ugenda amavuta yagurisha ntari bushire asigara agutungane nabawe nuko byagenze rero umuntu wese wambaye uyu mubiri nk'uwo nambaye gahunda no gupfa keretse uyu mugabo wagize Imana yari akajyanwa mu ijoro adapfuye ndicana nawe ariko nabaze carana nawe ariko numamwikina mwikina ngamoze carana nawe ashobora muzi ko nubwo tutarivuga cyane mu ijuru naho hameze nk'ari ikimenyane wagira ngo mu ijuru umuntu azicara bikurikije uko yakose nuko naha mwisi umuntu arira muri hotel akurikije ayo yinjiza no mu ijuru umuntu azicara bikurikije uko yinjije asanjye ninjiza nabe karakarakara yareka nkubwire tugira Imana Petero akakwinjiza ariko arantu utatinyuka kwicara kamema reba nka Enoki wagendanye n'Imana imyaka 300 avuga ubutumwa bwiza yego Imana iramureba ite Enoki shingi uburyo ntawe watse igitambo ntawe watse itiki nta muntu wakoreye bya furambe nawe hituza udapfuye ubu aba bantu nirirwa mbona bajya kubwiriza ariko babanje kuba hano kuyasaba ubu bazajya mbega kwipe kwirekesha na Enoki ngo tuzicarana ere ariko nakugenda ngendera bibirira avuga ngo abahinduriye abantu benshi kugukirana bazaka nk'inyenyeri aba bantu bazaba bafite uburyo baka gusa nzicarana n'umuntu utarana te hari rero mu rusengero reba abantu maze kubwiriza reba itorero rimaze kubaho hoze ubutumwa bwiza mbega uburumva mu ijuru uzaza ukanyicara iruhande na moto nuriye n'ibi biro mutwira tungana gutya tugwa nkabwira motari ntemba moto ibyutse twari tugiye kugerayo tugenda tuyoboza urumva n'abapasiteri bafite amamodoka abantu meye bati mutumisho wabwana amavuta turayemera nugera ku mamotari umuduhe tumuyobore nkagenda nkabwiriza
inshuro nyinshi nka hava mpamagaho umuntu Kigali ninyoherereza kuri mobile money nsubire mu rugo ubu abantu barimo mbega bimahoro niza barya amasasana ninjoro ngo bazicara iruhande rwa ahubwo ikizagutungura nuko uzagera mu ijuru ukabona ahantu ndi ukifuza kuhaza ukabura inzu ibyo ndabyenda nuko bibiri bimeze nshobora kwagera nkatungurwa na ya ndaya yego yanjye ntabwo ndi oya ntabwo ari wowe nubwo tuvuga ibyigondo bimihore karakara ari ukuntu ubu tuzagera mu ijuru utungurwa na wa muntu wose uje undi ku bugoro uwa ya ndaya wa mugome yarigezemo we cyane rwose utungurwa no kubona ba banyabikabyo birirwa mu rusengero mumvegerengwe imana akaba karonye imana yari yarabitubwi wahagera ukabona rwari urusaku ukamubura yewe nuko nta kwikanga uwiteka afite igikode azahita dushyiramo kugira ngo tutibaza abo twashakanye dusize abo twabyaye dusize ariko ubundi mu ijuru ibyo bintu bibiri bizaba gutangazwa n'uwo wakeka gutarigiyemo gutangazwa n'utakeka guhicaye ibyo bintu gutangazwa n'uko uhageze yego no gutangazwa nuko nanjye mpageze ariko ibintu byo kwangwa nzisaseka iruhande rwa runaka mutara kinenyekemo no mu kipe hari abo bambe ku modari bitewe n'ibitego amaze kwinjiza kandi hari n'abamutanzemo bataraje uza abantu bamaze imyaka n'imyaka bakina mu ikipe nta gitego aratsinda ariko ntacyo azi kwataka azi gukubita pasi agahereza uwinjiza igitego nawe yubaho kuko azi kugobotora umupira akawukubita ufite intsinzi ku kirenge ariko ibintu byo kwibipa no kwikina ngo mu ijuru ngo tuzaba twicaye iruhande rwa Eliya nyine sava tuzababonayo batubwire bati Mana ishimwe ko mutaguye mu nzira namwe murahageze wenda nimba habaho na story ariko story zibuzeyo nanjye nababara Mana iza duhe nk'ibyumweru bitatu byo gutera story twese zimeze zite umuntu wamuzaho usiga hano nyine umuntu uzaba wasiga ariko izaduha ako kantu ko gukubita story ubundi tubakubite story z'inyamiryosi za chapati za gataba abantu banywa tubakubite story z'intambara twahuriye na zo mwisi ha Debora nkubite story y'uburyo yenyongoje kuva munsi y'igiti cy'umukindo akajya kwica Sisera nkubite story zitandukanye n'izo nsoma nange mubwire ngorane twari dufite hanyuma twi nimba hari naka n'icyokezo twikubitira ka brushette hafa aho nakaji twinywere kuko jiyo tuzayinkwa jira hari kuko ngo hari ujiyo murerwa uwiteka abitse ngo batemerewe kunywa keretse tuhageze kajiko karahari tuzakanywa tutaziguyako ariko izaduhe story gutembera byo tuzatembera ngo hari imihanda y'ibirahure tuzakandagiraho urumva abantu b'ibiro byinshi tuzaba twabisize no hari ababikandagira kuri ibyo birahure bikariduka tuzanyura kuri jardin indabo nziza tutarabona mu majardin yino yego rimwe twigeze kugira umudabagiro turi mu cyumba cy'amasengesho tubaza umupasiteri wacu kwakunda abantu badabagira basoje amasengesho tutese ko mwijuru tuzarya tukanywa tugatembera haba tuwarete n'udukenera kujya kuri tuwarete bizagenda turamubaza pasiteri wacu numvaga yabimenya atataraje nyine ni ku mwana mera ku mubyeyi ariko adukubise igisubizo kiza we aba bapasiteri bazi ubwenge we uzi igisubizo aduhaye yaratubwiye ngo uzajya ukenera kujya kuri tuwarete ngo azajya afata aca akaba bikwikira kuri urabyo mu ijoro yinokirize abarabirangije rwose urumva ataraduhamije niko yarabahamije bahise twumvya tubyumva tubyakiraho ujya wumva ku cyawe giti usigaje iminsi itatu yo kubaho wizi neza kari usigaje umva iki kintu waheraho uvuga ngo iki ngiki sindagikora kandi biri mu nyungu z'Imana bitari mu nyungu za bwite nababazwa nuko wenda cyo giye mbaye ntarabikora nababazwa nuko ngiye ntubatse urusengero
Imana injyanye ntubatse urusengero. Yaba injyanye nabi. Kuko sinakurega mvuga ngo inshigaje imisi itatu n'icye cyaha nakwihana ndakijijwe. Ariko hari ibintu naba ngiye ntakoze. Ntubatse urusengero. Narubatse urusengero navuga nti tsoke. Tsoke reka basi nkoresha igiterane mbibwira abantu mu marenga nkoresha igiterane cyo kuguhimbaza bazavuga bati iki nicyo giterane yakoze bwa nyuma ariko injyanye ntubatse urusengero rwa etaje rwiza rufite amazu ku ruhande yo gucumbikira abantu b'abakobwa batawe n'imiryango babyariye iwabo abakobwa badafite imiryango kuko abo aho nzuba ku rusengero ayo mazu narateganije nteganya n'agasare tuzajya duhuriramo ko gukoreramo ikiganiro ko gukubitamo bife hoteli kabagaburira hirya gato sare izajya iberamo ubukwe baje kubasaba gukoramo reception ku gutyo nibyo bintu nteganya Imana injyanye icyo kintu ntagikoze nababara nababara rwose kuko biri mu bintu nzakora rusengero rw'icyitegererezo byanaba ngombwa nimba icyo giye gushyingura ahantu hatari mu irembo bizaba byemewe kuko aho ngaho hafi ni naho nakoresha imva nzashyingurwamo nziza cyane hanyuma nkasigira uburenganzira abana banjye kwayo maza gose urusengero igihe umwe yacutse yashatse bajya gutora gura izindi ndushyi bakazanamo ntihagire umuryango ushama hari indushyi hari abashinzwe kubatekera nibyo bintu numva byambabaza ngiye ntabikoze wabona hari umuntu ugiye guhita afasha ibyo bintu bigakorwa yego namusabira umugisha aze rwose mfite icyifuzo cyo kubaka ibyo bintu urupfu rw'umuntu wegeze yibazaho cyane ku isi gara Rwanda yarwibajije iki ni urwa Mose urwo rupfu nibajijeho runa nambabasa Mose impamvu urupfu rwe narwibajijeho n'izisaha nkaba nkirwibazaho umugabo wabwiwe ko agiye gukura Abisiraheli mu Egiputa akabazamukana akabageza i Kanani ikanana akayibona kubera abayoborwa babi Imana yamwoherejemo no na stress bamuteye bigatuma Imana imwihambira izisaha n'abajya gusura bazenguruka isi bajya za Isiraheli n'ahandi imva ye ikabitazwa ahantu iri ngo abantu tujye tujya kuyisura dushyireho indabyo dukora umuso kumwibuka kubona cya farawo kiki imva yacyo izwi nane banamusura umurambo we ariko Mose akaba ari ahantu hatazwi ni rwo rupfu mu buzima ku isi rwambabaje rwantangaje se ahari none tuganiye ndakeka utari umurokore cyane nk'abandi iyo tugiye kuganira ushobora kubyumva ndo murokore cyane eh oya ndo murokore cyane w'ingabanya yego w'ingabanya rwose yego uri we ndo murokore cyane ariko se ndo munyedini imibereho yawe yumva ishingiye kuri nde imibereho yanjye ishingiye ku mana nanjye wese ufite urebe ari ku mibereho yawe imibereho yanjye ndakora Imana impa imbaraga n'ubwenge n'umugisha ngakora nkibeshaho n'ubwira ijambo tugomba kuwenda kurigabanyaho ntitwibeshejweho ariko Imana impa imbaraga n'ubwenge kanyereka ibyo nkora cyangwa nanjye nkayereka ibyo nshaka gukora bindimo nkayisaba gushyiramo umugisha gororo Imana nanjye akenshi ukomeje kuri ibyo ngibyo twari twavuze ku bahanuzi Obedia yashyiraga ibyo yabonye biza kurangira apfanya amadeni abahanuzi namwe ngo harimo bamwe muri mwebwe bari gutuma abantu bapfana amadeni nibyo nibyo hari abahanuzi babatera mwako Imana imbabare kuvuga gutyo ariko uyu muhanuzi tubanze turebe
hari abahanuzi batumwe n'Imana ariko hari n'abahanuzi b'inda b'inda zabo bitumye oya mu kinyarwanda siko mvuze n'abahanuzi b'inda utekereza ibi n'impuzi hari abahanuzi batumwe n'Imana hari nabaje kubgabo kubginda zabo yego aba bahanuzi rero baje kubginda zabo kubge nyungu zabo bashyize abantu mukaga aba baje kubginda zabo arinjira mu rugo rw'umukira akamubwira ati mvuko witeka avuza nibikabyo byinshi aravuze ngo mpakiri ya mpa amafaranga mpi gitambo hari abantu bari mu madeni batewe n'abahanuzi batewe n'abapasiteri wa baba batewe n'abashumba baba akaba n'abantu bagira umutima woroshye batuburira bigakunda nimba umuntu yicara ati aro ndo mukoza wa MTN kubera ko witwaye neza wagerageje kubitsa no kubikuza kugura mitu yuniki twaguteganyirije ibihembo di ye ye none turagira ngo tuguhime barukanda tukohereza ibihembo ugapchonda uturiho bakatujyana aha rero hari abantu baje barateye imibare avuga ati jyewe nkurikije aka kantu kandimo katuremeniye kuba narabashije kumenya turemeniye ndinjirira aha hanze hari abantu baje mu rusengero bari baramenyereye kuraguza bimuri bikorwa bazi kuraguza kubahanuzi aba bantu barabariye bafite amadeni n'izisaho hari n'abajya bamamagara ariko akambwira ati mama Lionel yateraga nsengera Imana imvane ku kuri moto nasubiye kuri moto ateze byagenze gutaba hanuzi bene wanyu bandiye ya modoka ati bandiye ya modoka ise gute ati bambwiye ko Imana ibategetse ko ari umurimo w'Imana mu minsi itatu ibimpaye indi none maze umwaka urumva aba nabo bitegura inkonji y'Uwiteka aba ntabwo batumwe n'Imana bakamubwira bati imodoka utunze ni umurimo w'Imana azana nabaga akajyana twari n'umuhanuzi suza akakubwira ati ravuze ari amafaranga ari kuri konti Imana imbwiye ko abaye igitambo kugira ngo Uwiteka agufungurize konti y'amadolari wa muntu rero wifite umurumba w'idolari wa muntu watwawe n'umwuka wo kuraguza aragenda agaterura akazana kandi aba bantu aba bahanuzi b'inda bateye imibare kuko bameze nk'abantu baje barakoze inama hari n'ababikora bafite izindi mbaraga tutabona z'amadayimoni imbaraga zo mu rwoko runaka imbaraga zitagaragara aba bantu baje barakwikiye bafite ibihato uburyo avuga gakeya wagira gutya kanaguhuka ikubita hasi kavuga tu umuntu ufite imbaraga zikubita hasi ntamwumva Imana yanyica rero aba bantu nabo batewe ingorane na bene aba mburi yabasigaye mugira amakenga kuburi yabasigaye bagira amazi ariko umuntu ngaya udukurikiye uziko abahanuzi binjira mu rugo umugabo mama Lionel mama Lionel papa Lionel umuntu mubyaranye gatatu gusa umugabo wawe sha ngo so wawe ngo ahubwo wawe n'uyu nuko akakubwira ko akakwerekana impamvu atari uwawe kandi daimoni yabisigiriza ukumva nibyo nibyo yere rero mvuga kuri aba bahanuzi mvuga ibintu nzi nanahuye nabyo yewe mu myaka 11 nategereje uyu mugabo nahuye n'abahanuzi batatu umwe n'Imana yego nahuye n'abahanuzi batumwe n'abantu hari abasore najyaga nanga bakinjirira mu muhanuzi ati ndagukubita amafaranga uzi ko hari abahanuzi baba komisiyoneri uzi ko hari abahanuzi bigize abaranga akaza ati Imana imbwiye ko umusore wawe uriya musore ari uwawe akabihanura kandi pe atari uwawe uzi ko yabazaga kumbwira bati umugabo si uwawe n'ikimenyimenye ikimenyetso Imana iduhaye ntazagaruka mu Rwanda ahubwo dore umugabo Imana iguhaye izina rye niri azaza isaheneye azazambaye gutyo kumbe ni ibintu baganiriye ariko uko jye nafite umwuka w'Imana
disposa kudafite umwuka w'Imana basi koresha umwuka w'ubwenge ni ibintu bibiri dafite umwuka w'Imana koresha umwuka w'ubwenge cyebwe byose nari mbifite nareba nkabona ni ibintu bashushanije ni ibintu baplaninze kugira ngo mve kwizima giye ubwange ntategereje ko n'Imana ivuga mukundo urukundo rw'abantu bazabana uyuje washushanije nirundi ni gute umuhanuza guprovoka mu rukundo kagenda mu kigare ngo kube unahise ko ari ku Imana ivuze ugashaka umuntu udakunda ngo niko Imana ivuze suku iteye habwe Imana itsindira ikintu bacyumva habwe Imana igitsindira ntifata ku ngufu ntikuzingira umuntu udakunda ntikuboka ngo urabona ngurabona ngo ntakundi nabigenza ngo niko Imana ivuze ngirivuze kabiri ngo ntago nasuzugura Imana ngo ntakundi ngo buri Imana ngo izantera mu rukundo oya Imana ntikora icyo ntabwo ikora icyo ntigwe ibintu udakunda oya arubigira uko bwo babyumviyeho nabamwe bakora mu ngo zanyu umuntu akagushinguza mu bana bawe warapfakaye ufite abana bakeneye care kubera ko se yasize imitungo ya danje hirya aho hagaturuka umuntu ukeneye kwihekenya akinjirira mu bahanuzi ngo Imana ni kwivuze ngo yanga amahirwe ya kabiri ngo guhaya amahirwe ya kabiri ngo Imana iguhaye umuntu ugufasha kurera abo bana bajye bandi bavuge bati Imana izanye undi mwana wo kurerwa ikoherereje umuntu wo kurerwa uje kurya ibyo ataruhiye oya rwose urukundo ntabwo Imana itsindira mu magambo make ntabwo Imana igitsindira umuntu ibintu adashaka tugiye kujya tubashaka rero tubahe niba utanga duhamagare kabera badufashe abafashe nabari ibintu batazashobora nabari ibintu batashobora muha duhari ubwo iyo ushatse kuvuga ubu nta kabera sazaza guhe aguhurukundo kabera azaza batanye kabera azadufasha kugira guhana izo nzererezi z'abahanuzi izi nzererezi z'abahanuzi zimeze nk'izananiye leta zimeze nk'izananiye leta kuko leta ntiyanabivamo ntiyanabivamo kuko nyabarongo yicuyizaniye cyane kandi nazo zizikata zizaho zitabonwa kandi se aba bahanuzi nyine bameze nk'abarozi intategeko ry'u Rwanda ntirirashyira igihano cy'abarozi aba bahanuzi ni abarozi ntategeko ribahana rihari keretse iry'Imana n'izabahana kuko aba ari umurozi umuntu aba ari umurozi umuntu uje gusenya urugo umuntu uje guhuza ibintu bitari byo umuntu uje kwica umutima urubozo kugeza igihe umuntu azavira mu isababaye uyu muntu aba ari umurozi aba ari umurozi ntabwo rero kabera yabivamo Imana ibahe umugisha Imana ibahe umugisha nawe duhana umugisha ariko nana umeze nk'umuntu wo kudusezera wagira ngo warambiye kamera yacu hari igihe uvuga ikintu ukumva ni ijambo ry'umwaka yego yewe iyo tugeze no ku bantu b'abahanuzi kubera n'ibikomere byabo nkibona n'agasuzuguro barimo basuzugura abantu biyubashye n'inda bafite yo kurya ibintu bataruhiye ugasanga abahanuzi b'ukuri bafite ikigeragezo cy'ubukene kubera ubupfura no kwiyubaha no gutwara iby'Imana neza ukabona izi discipline z'abahanuzi zicaye mu bintu zitakoreye nizikeneye no gukora usazisanga Marriott ziryayo zatubuye uzabasanga muri Semba bari kuzindukira kuri coffee nta kazi bagira niho bakorera inama ubundi barangiza bakajijisha bakajya ku misozi yo bashaka kukurya sawa baguhamagara gutya babyita ngo cye murebana ngo turi ku musozi ngo ahangaha Imana naratubwiriye ngo zani turo igira ibintu ihirika igira ibyitembagaza warizana Imana ivuze kuri gaye ongeraho 500 ni kugira ngo iki kintu ariko nkaba nagira inama n'aba bahanuzi kugira ngo barame bakizwe bajye gukora gushaka icyo bakora bishaka gutungwa n'imitsi y'abandi bibiri bivuga ngo iki
Yesaya niko yavuze. Ndumva ari gice cy'ambere mu rongo wa 10 ngo muvuge ko abakiranutse bazagubwa neza kuko bazatungwa n'imirimo y'amaboko yabo. Abantu nibagerageze kwibeshaho. Kwibeshaho kurya ifi wirobeye. Inyarwanda aravuze ngo urya ifi wirobeye. Hanyuma ninjiye muri Bibiliya nkazana umugabo umwe witwa Pawulo. Niwe watangije ibi bintu byo kuboha amahema. Amahema. Akajya akora iyo business akagira n'imiso kujya mu ivuga butumwa. Biragaragara ko yigeze kubazwa ikibazo kuko ntabwo yanditse amagambo atabajijwe. Aravuga ngo yewe nanze kubera abantu ibigusha. Niga kuboha amahema kugira ngo njye mu murimo w'Imana ntawe mbere ikigusha. Nimba abantu badashaka ko Imana batunga bakoze agashaka ko Imana imutunga yavuze imuntu natabimbwa azaba igisambo. Uyu muntu natabimbwa azaba igisambo. Uyu muntu ashaka ko Imana imutunga yavuze ntashaka ko Imana imutunga yakoze ibintu ni bibiri. Nimubona atabaye mbwa azaba igisambo kuko ni MC se byibuze nabe MC tumenye ko ariko kazike kuko abantu babaye MC havuga ati ibi bintu narabyize mfata igihe njya kwiga ikinyarwanda mfata igihe mbigira umushinga mbigira akazi ne musinga ibintu byose uyu muntu akanakaza none nimutare MC ukaba ushaka gutungwa nagutungwa ngo nivuga butumwa gusa udakora ngo hari n'abavuga ngo Imana babujije gukora ariko gese njye mbyemera. Ari ibintu ntajya nemera umuhakanyi rero yari ntabwo twemera ibintu byose ye ntabwo nemera ibintu byose ntabwo ugiye wambwira ngo Imana yakubujije gukora ngo mbyemere gute se Bibiliya ivuga ngo udakora ntakarye ese kukiriri muri Bibiliya ese n'udakora uzatungwa n'iki nabakoze Nese ugurumva utari igisambo. Nyine nutaba igisambo uzabimuka. Kimwe mu bintu biranga umuntu udakora. Kuba igisambo cyangwa ukabimuka. Ndakangurira abantu b'Imana gukora. Kubaho kwawe ni Imana nawe mubifite mu ruhare. Imana ibifite mu ruhare te kuguha umugisha mu byukora kabiri. Guca mu bantu kuko urabona ngo nzakenyuruza abami ngo cyanyeze. Ikaba yagira ahantu ica ikaguha kuko yigeze guca mu giti cy'umuvumo irareba iravuga iti hano muri karitsiye harimo abakene ariko kugira ngo mbagaburire bisubizo byabo biraca mu muvumo. Yesu ngo aza gutambuka hari umugabo w'umukoresha w'ikoro mu kire twa Zakayo yari yarambuye abantu yari afite n'ubutunzi ngo ageze mu muvumo arabanga ngo nambuye ndamuriha kana kandi byo ntunze ndabiha abakene. Nuko Imana ishobora kugutunga ariko nawe ukagira uruhare mu kwitunga. Nibyo bintu nabwira abantu badukurikiye bige kwitunga Imana bigire mu ruhare mu kubatunga ariko bishaka kumena nka za ndabo njya mbona barambika hejuru y'izindi njya mu cyano nkabona hari ndabyo zimeze nk'amakaroni barambika hejuru y'izindi bikararandaranda hejuru y'izindi noneho ugasanga aho hejuru y'izindi byarandarandiye zatangiye kuma ubona ziri dekora ariko n'abantu badukurikiye nabaciye muri ya muvuga nta kibazo bakunda gusenga bikunda ubuhanuzi nibakunde gusenga nibakunda mubana nabo n'Imana ariko se ubundi bakeneye ubuhanuzi cyangwa bakeneye ubutabazi cyane ubutabazi ariko ni igihe utabarwa biciye mu buhanuzi nanone ariko hari igihe ikora itavuze nabyo birashoboka kuko bibi bavuga ngo nzibyo nibwira nzabagirira ifite ibintu bwawe yibwiriza gusa ibintu byose ubusimana yageze imbira ko izambikanzu igitengire mu bururu kandi koko no bururu eh ubuse ari yabimbwiye yabikoze itabivuze ubuse ibintu ubu aho hantu uri bose Imana yaravuze uziko ubu iyo yageze imbira abisirayeli kuzaba mutumije mu nyanja habyo yababwiye ese kira kintu sito gikomeye kuruta ibitangaza 10 baboneye kwa Farao kira cya 11 itavuze ikakimanura muri nzibyo nibwira nzabagirira bagera ku nyanja igacinzira mu mazi yari yabivuze n'abantu bige
mana ibashyiriremo ikintu cyuko ishobora gukora itavuze. Hari abantu bajya bamamagara bakampa icyifuzo saa sita saa saba ngo aro ngo ntakiravuga ngo aro bagira ngo ni mukuru waba ugiye kwaka igisubizo ngo aro ngo ntakiravuga ni hoya hashira umwanya na n'ubu mu gitondo cya kare mama Lionel ku cyifuzo cyanjye na n'ubu ntakiravuga hari kwakabaho umuntu wigeze kunyitukira ndugu yawe kuziza ko Imana itavuze se nanjye ndakunda mutega amatwi ndavuga nti n'amayinite namushirana ndamuhamagaza yanjye aruhuke kuko genda umuganga uvura ihonga yavugaga ngo iki kiso yantukiraga ko ntamuhanurira kandi mpanurira abandi cyahantu bwo buhanuzi bwawe abantu urabahanurira reba runaka aramuhanuriye nawe urakura amahanurira shaje wanza kumanurira jyana buriya nuko hari nta kintu naguhaye nuko ntari umukire imana izangirira neza jyana aransomera ariko ndatuza nkajya ntega amata iyo umuhanuri wase bari kubikira Marione mbane kujyanye muri Amerika abo ni bamwe baba bakeneye ko babarye yego ababwira ati zana igitambo irambwiye ngo zana igitambo yewe mpanura ivuze yitavuze simpanura kimwe nuko ishobora kuvuga simpanura ntabwo ibintu byose Imana itubwiye mbonera kukubwira n'abahanuzi bari kuri social media bari gukora ibintu bibi bijyanye n'imyumvire bijyanye no kuba batarakandagiye no mu ishuri bijyanye no kuba batararezwe bijyanywe no kuba barananiye abashumba babo bijyanywe no gushaka hiti bijyanywe no gushaka kurya abantu please ntabwo ibintu byose Imana ikubwiye ubivuga cyane aha ndahatinda nimba uri umuhanuzi ibintu byose Imana ikubwiye ubivuga ihute cyane mu kigongorora muco ubuhanuzi bwose Imana ibwo muhanuzi w'umunyabwenge hari ubwo abujijwe guhanura iyo dusomye bibiliya dusanga bari abahanuzi batubanjeje iyo Uwiteka ababwiraga ko igihugu kijemo intambara igihugu kigiye guhura na kaga bahitaga bambara ibigunira bakajya ku musozi bagakuza Imana nyagasa turabahanuzi wahamagaye dukuje ibyago mu gihugu dukuje intambara mu gihugu dukuje ibyorezo mu gihugu dukuje himpfu dukujeho ngo umuhanuzi umunyabwenge ariko nimba Imana ikubwiye ngo muri uku kwezi kwa karindwi hagiye gupfa abantu icumi ukaze iravuze kandi ukabona rifiyeri yabyo bafite n'ubugome bibitseho ukuntu kabona nibitanasohora aremera ajye muyita tubisohore muri uku kwezi ndongeye mbonye irambwiye muri uku kwezi kwa kangahe hapfuye abantu barindwi hapfuye abantu icumi burapfuye haje ibyago haje ikindi cyorezo kiza kwa haje no ntabwo ibintu byose Imana ivuze mwemerewe kuza kubivuga icya mbere ubwanyu muri guteza ibyago igihugu kabiri mu gutera umwaku igihugu birashoboka ko ari ba mukerarugendo bari baje gusura igihugu bazanye amadolari mubabujije kuza ko mu Rwanda agiye kwagiye mu kubimpfa yego muri gutera igihugu mwako abo ni n'abahubwo kabera kuye gufata kabiri muri gutuma abantu bazinuka igihugu bakagihunga bakajya gushaka visa zidafite icyerekezo bakanga gushora bakanga gushyira amafaranga kuri banke bakayashyira mu nzu tukaba twabuze ayo banke kababuze ayituguriza ibi biri guterwa n'abahanuzi b'abagome kandi ibi bintu inshuro nyinshi hari n'ababihanura bya soro bakaza kwigamba nari narabivuze irongeye isi mbwira n'ibindi noneho utwaye icumu ry'umugabo ashyiraho n'agakeregeshwa ke ari yaranje ahita ashyiramo ibindi yihinduriraho abantu kugira ngo ahindurire abantu kuri Kristo nta muntu z'umunyabwenge uhanura imyaka genda uyikuzeho ikindi ese ubu buhanuzi banze uca no ku muyobozi wawe ca ku muntu ukorera si ubundi abantu bafite n'amadini basengeramo ufite pasiteri wawe ca kuri pasiteri wawe n'imboni yawe mubwire uti ku Imana imbwiye ibi bintu
bivuge ikindi hari nabanuzi babagome baza kuvanga imana intumye kuri runaka akaza kwicara ku isi yose mutumye ku muntu umwe nimero zo za telefone zirahari afite address ngo ngiye kumva ngo numvirambiye ngo mbwire mama Lionel ariko habuze nk'umuntu nyineraho ngo aze kunkiniraho kuri social media ngo iramubwiye ngo ambwire tene ko numaho yego hatazagira n'umuntu uza gukina cha kuza kugucokoza amaranga mutima yange ngo aze kwisi yose kuvuga ngo umutumye kuri mama Lionel aha none nahita mpamagara noneho inzego zinkuriye nkavuga nti nahuye n'ikibazo cyihohotera umuntu yampohoteye arimo arantera ubwoba umuntu abari aha ngaha rwose kwitashaka n'umwavoka birakariyemo tugiye gusoza oya soza ahubwo ntagira nko ntagira n'irindi mvuga so eh izini ngaruka erega ibintu bidutera natwicangiro batumye nta muhanuzi bacyumva igihugu gifite batumye twese babona ko ariko tumeze kandi nambye atabantu zo mu Rwanda narabahaze kandi aduhaze hakiriho bazima batarapfu kamera bayari ese wowe abantu badukurikiye babyumve ni gute imana gutuma ku muntu uyu umwe ukaza kwicara ku isi yose kuri kamera uje kumwangisha abantu uje kumuteza abantu uje kumuhungabanya umutima uje kumutera isona wazajya ca uje urya niwe yaba ari ibintu byiza uje kumuhanurira si ngombwa ngo uza hano musanga umubwire kera imana adutumaga kwitorero wajyaga mu biro kwa pasiteri kubera ko imana abaye impano yo kugenzura ukagenda warananditse ukamubwira iti imana irantumye ukamusomera ibintu yagiye kubwira pasiteri yakumva ko ari bice yego bikwiye kubwirwa itorero akagwa mikorofone ukabivuga yakumva hari ibyo ukwiye gukuramo za mpano imana abahaye akubwira ati kintu kivuge n'iki ntukivuge nge nawe tujye kugifatira imisi itatu tugisengere genda uvuge iki n'iki none ntibagishaka kujya mu bayobozi ntagishaka kugushasanga umushumba we ngo amugishe n'inama ngo anamusengere imana itugirire neza cyane yari inama mpaye aba bantu ariko umwanzuro nibage no gukora yego nibage no gukora bavana igipindi cyo gushaka kurisha umuntu akikurira amaboko bishaka kwigira nk'aba batubuzi bo muri MTN ngo ari message yo baya ngo yansunikire aha bara abantu bo muri bamagana kuri MTN bafite ibitutsi bajya ngo barabyize bigeza ko mpamagana iyo umucokoje agutuka yereye ku birenge kugera ku musatsi niko bameze iyo bigeze ko mpamagana ndi butare ariko mbizi ko ari umutubuzi aramamagara alo no mukozo wa MTN noye nimero ni yawe nyira bagenza arise nti none ubu ngacejeka ko twavuga amagambo nkatatu ese kutavuga ntabwo ukeneye umuse none ese kuri mu mbira nako twende tujya tuvugana n'umuntu uje agaraye uri mu rusaku iki kuri mu rusaku nabane rero mwatuburiye benshi gisinjya nuburirwa kuko nge naba mutubuzi mutaravuka tutsibanutse mbisubiyemo nakomereka mu kanwa none n'aba bahanuzi barimo barashaka kwigira nk'abatubuzi biyitirire MTN nibasigaho bajye gukora mujye kwikorera amatafari mubabayede abize mujye kudepoza ushoboye gucuruza ajye gucuruza kuko nta mafaranga mwatuburiye abantu nta kazumu yakuyemo ntanaka nta n'igishoro yakuyemo muyarya nk'aho ejo muzabona ndi mane bababarire sayubuntu murakoze cyane namwe imana ibaho umugisha n'abadukurikira imana ibaho umugisha amina ariko mwaduha contact zanyu tugasoza ikiganiro he bibari ngombwa mbo ndaza kuzandika nta kibazo uze kuzandika ariko n'abantu baduhamagara tuba tubishaka dukeneye kwakira abantu bafite ibibazo dukeneye kwakira abantu barenganye dukeneye kwakira abantu bakanda no kukanyenyeri kavuga ati nanjye ndumva nashyigikira ibitekerezo byawe dukeneye kwakira abantu batubwira bati ko dufite igishoro twakora iki ko mwebwe mumenyereye gukora
dukeneye kwakira abantu batubwira bati tuzajya kwa muganga ntidufite abaduherekeza dukeneye kwakira abantu bafite imibabaro n'ikimana duhamagariye isahi ariyo yose uretse mu ijoro rya hangaha rikabije wemerewe ko mpamagara baraza kwishyira ku kiganiro hanyuma n'ukenera gusura ibiganiro byanjye ugende kuri YouTube channel wandikemo Eva Mama Lionel ni evangelist je sindaba pastor Eva Mama Lionel hanyuma usimbukira no kundi rubuga nimba umenyere gukoresha imboga uje kuri Instagram wandikemo Eva Mama Lionel urahasanga inutundi tuntu twagufasha ukaruhuka no mu mutwe mane guha umugisha ndabakunda yego tujye gusengera muri rusange abantu bahuye n'abesiko babahanuzi bakabangiriza amarangamutima yabo tujye no gusengera babahanuzi bari barafashe umwanzuro wo gutungwa no gutubura Imana ibahe ubwenge n'imbaraga zo gukora cyane dusengere n'igihugu muri rusange mwami nyiribihe iki gihugu dutuyemo tubagisengeye twatsemo umugisha ubutaka bw'iki gihugu tubusabiye kwera dusabiye abacuruzi bari muri iki gihugu kunguka abasirikare n'abaganga tubasabiye gukora inshingano zabo bafite support ubahaye dusabiye abarimu muri iki gihugu kugira ngo ubasupportinge kubw'ubwenge n'ubumenyi batanga mu banyeshuri dusabiye inzego zose z'igihugu kugira ngo zigubwe neza mu izina rya Yesu nsabiye abantu wahaye impano zawe kugira ngo ubahe ubwenge bwo kuzikoresha abangijwe nabo wahamagaye abangijwe n'abafasha umwanzuro wo gukoresha ndaza